yongeye twari twifitiye yongenga bitekerezo. Naje gusubira ku rugamba bato yacu ya gatatu ya muvumbu bwari riri vite position inyamirambo. Elema avance z'inyenzi ubwo ntangana aho mu mazu mbese muri amazu yantuza kuko ntara ku musigiti bitwa Kadafi barafite imbundi yadasagaho buri kanya irambuje amahoro. Ubwo nuvuga ko inyenzi ziri zambaze kudushyira hagati dusiganye ka parato gusa. Ibihe byiza kuri mwebwe bakunzi ibasura TV 1. Nizera ko ibintu birimo biragenda polampola. Yes, abari mu mujyi wa Kigali, abari mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu cy'u Rwanda, mbabwira ni yambu. Yes, ni ku munsi wo ku cyumweru aho mu Ntare Arena cyase mu nzu umbera byombi Ntare Arena haberaga ibirori bya Unity Club ubwo nyakubahwa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yari yabyitabire ndetse na madamu we Jeannette Kagame. Aha rero habaye byinshi bidasanzwe. Nifuje kugira ngo mbereke muri iki kiganiro rwose ari yahaje umugabo usanzwe ari umupolisi ukomeye mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda ndetse aho yitwa ACP KURADUPAGASE yatangaje amagambo menshi ndetse anahishurira His Excellency Paul Kagame ko yari umwe mu bo bari bahanganye ubwo babuhoraga igihugu, we akaba yari mu ngabo za Perezida Habyarimana. Nguko rero ibyo yatangaje na amagambo yagiye akoresha gasetsa abantu ndetse byanatumye Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame nawe aseka avuga ati rwose nguyu umwe mu twari duhanganye, nguyu umwe mu bo twarwanaga imbunda zikarasa rwose mu gihugu cy'u Rwanda. Reka mbareke mwimvire ndaje mu kanya. Twari twifitiye yongenga bitekerezo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Madamu First Lady nge ndasita Commission of Police KURADUPAGASE Augustin Jarud nkaba navukiye mu cyahoze ari commune Karago abitaga mu Kazu mu kwezi kwa 12/68. Amashuri abanza nayize wacu Imihungwe, ayisumbuye nyiga muri groupe scolaire de la Salle do Byumba kwa Manswe. Kubera ko ndavukaga mu karere gaturukamo Habyarimana Juvenal, byari hame ko je nagombaga kujya muri SM École Supérieure Militaire ni ishuri kurya gisirikare. Ibizame twayikoze mu kwezi kwa 7 byamaraga icyumweru, ubwo ne barabemereye cyangwa se ni barabatsinze twarategereje, ariko nje byari hame tarike 2 z'ukwa 9 1991 nahise nza gutangira tuja muri SM dutangira amasomo ya gisirikare. Twiza amasomo ya gisirikare gusa kuko SM yari imyaka 4, ariko kubera urugamba rwari rukomeye twagomba kwiga amasomo ya gisirikare gusa, ibindi bikazaza nyuma. Twayize umwaka urenga turangiza mu kwezi kwa 12, ariko muri mezi hari amezi abiri y'abafaransa abakomando b'abafaransa baje kutwigisha ubukomando bitwa commando d'ami, détachement d'assistance militaire et instruction, bivuze ngo ni itsinda ry'ubufasha bwa gisirikare n'amahugurwa. Ubwo nagiye gukora mu karere k'imigwano ku Mutara mfite ipeti rya jida, nja mu bato ya gatatu ya Muvumba yari komeye cyane. Ubwo yo batari ifite za position ziri hari aho zari commune Muvumba, ukamanuka mu soko rya Rukomo ariko kuri position ya Para ari kwireba, ugakomeza école primaire ya yitwaga Ruhondo Rutongo, ugakomeza no kushamba rya Nshekarije. Ubwo ngubwo twaragwanye cyane byo ntambisubiramo. Nabonye ipeti rya Suriyoto na tariki ya mbere ukwa mbere 1994. Bato yacu ya gatatu ya Muvumba, ubwo umukuru w'igihugu Habyarimana Juvenal yahanukwaga, ibato yacu ari muri reserve iri igabiro, ariko ifitiye kompanye imwe iri hari ya Kabarore muri amisozi ya Nyakayaga, nanjye nto narindi. Ubwo sizifaya zarahagaze imigwano ngera tangira, inyenzi inkotanyi za kubyera vitayo ma access zose mu Mutara, abari kuri front bari imbere kuri shadow bataille, byaye ngombwa hari amabato nkane yose byarangireho yagombaga gushaka uko avamo. Yavuyemo
nibyo nagenganira n'abagenerali bamwe n'abakomiseri bamwe twakoze repri general nkabakanira nzababwiraho nakore repri general ubwo bari rukanse koko biruka baje Kigali ibato yacu ya Muvumba ubwo nitwasiye turwana komba rutaridateur na repri tactique ubwo afanye hano arabizi aho ngaho za Nyakayaga tukamanuka tukaza hari ya Kizigura arabizi imvura iri kugwa tukakomeza twagera hari ya Kayonza nabwo kuri kiliziya ya Mukarange nabyo arabizi uko byari bimeze ubwo twarakomeze tugera hari Musha niho naje kurasigwa ubwo nja kuvurirwa i Kanombe ariko mba muri SM byari bimeze nabi cyane hari imbunda yaturasaga niba yaratukaga mu bice bya za Bumbogo iratuje amahoro ara mu mujyi byabaye ngombwa ko nza gushaka muganga ngo nisubirire ku rugamba kuko nabonaga binkomereye ndaho ngaho meze nk'umusivili ico gihe noneho ubwo ndi muri SM abasirikari inzira bwoba natwe dufite ingenga bitekerezo ivuga ko umwanzi ari umututsi ntabwo ari umututsi twagwanaga gusuri hanze ahubwo n'umututsi bwa mu gihugu ari umwanzi wacu iyo nge twari tuyifitiye iyo ngenga bitekerezo naje gusubira ku rugamba ibato yacu ya gatatu ya Muvumba bwari iri vite position inyamirambo hari akumumena ukamanuka za Byogo no kuri Resedo Kigali yari ntambara mu mazu yari komeye ubwo ngewe niri kuri position iri munsi ya kira kibuga Kiyovu yakuraga amagurwa mujya munsi ubwo Inyezi Nkotanyi zari zarafashe point strategique ya Rebero nawe murebe uri Rebero ukareba ni Kigali hose uha control ubwo twabanye intambara mu mazu aho ngaho elema avance z'Inyenzi ubwo ntangana nazo aho mu mazu mbese muri amazu yantuza kuko ntara ku musigiti bitwa Kadafi barafite imbundi yadasagaho buri kanya irambuje amahoro nk'umuntu wari warize iby'intambara nari ndi officier nabonaga ko twanatsinzwe ni namaze kwibonera ko nashobora kwibwira abasirikari banjye kuko amasasu menshi twakoreshaga intambara zo mu mazu ngomba koresha za grenade nyinshi twakoreshaga grenade zako wa n'umajoro witwagwa uzinagiragibwa ndi bukanagibuka niba dukoraga za grenade twakoreshaga mu mazu aho ngaho bigaragara ko twe twamaze gutsindwa nta n'amasasu dufite kandi none umujyi wose wari entouré par l'ennemi ubwo nuvo ko Inyenzi ziri zamaze kudushyira hagati dusiganye ka plateau gusa n'imbunda zacu za rutura zarasaga muri CND zari zamaze kuba neutraliser et anéanti par l'ennemi ubwo zaravuye noneho runda zirahunga zikomeza zerekeza za Gisenyi no muri Zaire ndetse na guverinoma y'abatabazi yiramaze kuva imurambi komeza za Kibihekana aho ngo muri Karago zikomeza muri Zaire tariki 3 z'ukwa 7 twakoze inama muri ka Kigali yowe na General Kabirigi aratubwira ati désolé ubu ngubu tugomba kuva Kigali tugomba kwita tugahunga tukomeza Zaire kandi n'abaturage bose tugomba kubatwara ubwo nahawe na mission principale ni kompanyi nari mfite kwari ndi ugomba mu masatu y'ijoro ugomba kuja imbere hanyura ubwo nkava hari muri Sedo umuntu uza nari ndi hari ya kumumena nkamanuka Kimisagara Nyabugogo Giti Kinyoni nkagenda no ku kiraro cya Nyabarongo kugira ngo abaturage bambuke neza mbese nta kibagoye ariko ubwo dukora iyo nama saa 9 Inyenzi zamaze gufata runda ngewe ntawe nongeye kumenya sinzaho nagiye muri cano nagiyemo sinakurikira amabwiriza yatanzwe ne sinakurikira ngendera kuri andi ambere je naragiye naho n'abaturage bava ahubwo Giti Kinyoni bava kuri ruri bagaruka bati murajya hehe ko Inyenzi afashe hariya je nta matwi nabahaga ko nefite mission principale bampaye nageze kuri riba ubwo umwanzi nyine yarari hariya iruyenzi mitrailleze zitunze hari wabona ni kuntu hameze zitunze mbese ura muhanda wabona uri ku ruyenzi hariya urasa kuri riba neza kuri kira kiraro ni nahantu mbese haringaniye nta kintu agomba gukora ko nenzi kari ngomba kuvura itinerere ngabandi batambuke kandi yari passage obligé nta rugomba kunyura ari ngombwa nta kundi wakuru ugomba kwanyura ubwo narise cyane naragwanye nda resista
ndagwana cyane ibya pratique bivamo niga none nsubira muri teori nk'umusirikare ariko officier ibyo nize nibiki tekereza ko hari protection mutuelle nagomba nize nayo ubwo niyo nakoresheje kubwa amahirwe ndahanyura ndambuka tugeze hakujya ubu twagomba gukata iburyo tugenda dukurikiye Nyabarongo saa 10 nibwo nagiye kwa butangiye guca mbona hakujya noneho abandi bose bahinduye banyura mu Nzove nanjye nibwo narebye mbona hakujya mbese ababirebaga bari tariki enye bari bahari mwabonye ko byari bimeze aho niho nagiye mbwira abagenerali n'abakomiseri karo nakorewe pri general kuko ubwo nahise ngenda kugera ku tariki ya 17 z'ukwa karindwi saa 11:45 nibwo nambutse grande barriere ubwo na rakoronishi ubwo nambutse muri Kongo nahise mvuga ko mbaye impunzi yari Zaire yabaye Kongo ubungubu hari mbwirwa ruhame zavuga ko tugomba kujya Gatindo ukomeza Rugunga twageze yo turongera turiyubaka dushiraho gushira indi mitwe dushira n'umutwe ukomeye witwa CRAP n'umutwe wigenga CRAP ni Commando de Recherche d'Action à Profondeur n'umutwe w'intasi ukora imirwano inyuma y'umwanzi nanjye nona ndimo ico gihe wayobowe na current Commissioner General CG Evariste Murenzi ico gihe ari capitaine kwera imikuranire yari hagati ya Mobutu Seko na Nyangoma weyoboraga CNDD-FDD y'u Burundi ndetse na itamajoro yacu ri mu buhungiro byaye ngombwa ko dufata turi abasirikare batandatu tuwe na Colonel Gasarabwe n'abasiriyotana batatu ndimo harimo na Jida na Sergeant Major twagiye mu Burundi gufasha abasirikare banyangoma kubigisha igisirikare ordre twayihawe no ari Colonel warakabije aduha mission bien détaillée concise précise ibyo tugiye gukorayo twanyuze mu Kivu turagenda Bukavu twamara iminsi 3 turakomeza Uvira tugerageza kwambuka kiriya kiba cya Rusizi bitugoye ari n'uruzi rwa Rusizi dufata mu ntara ya Kibitoke turakomeza mu ntara ya Bubanza tugera muri Bujumbura rirari twakiriwe na Colonel Ndayikingurukiye yari chef d'état major wa CNDD-FDD ruhande rw'igisirikare yaduhaye ku mutekano umeze mu Burundi yarazi kituzanye n'abantu babiteguye natwe dutangira kwigisha Ajida na Sergeant Major bigishije ibyimbunda kuva ku muntu ya kugera kuri bafite n'imbunda zikomeye barafite na kano sarukiri bazure twita require sahari simbizi go barabigishe twigisha tactique kuva ku platoon igizwe n'abasirikare bangahe iba renforcer de force bigenze gute icompagnie igizwe na platoon zingahe ifite element d'appui inganite ibatayo igizwe n'amakoyi angahe element d'appui yayo inganite ibyo twishiye byose twakoraga na pratique twagiye kuwana mu uruganda rw'icyayi twateye nibari keza ashobora kuri ko gwitwa ni Mujumbura mu mujyi ariko muri Bujumbura rirari twakoze za rede nyinshi cyane dukora za ambush ambiscade dukora na sabotage ameza 6 rangiye no twari dufiteyo ubwo twagezeho mu kwa gatandatu 95 twavuye mu mpera mu kwa 12 cyangwa ntangiro zo kwa mbere nageze mu Gunga nsanga structure organisation yararangiye ko gutera inyenzi tukazikura ku butegetsi baratubeshaga twagiye gufata intwaro baze muze mifatira intwaro tuzikora mu kigo cya Gatindo tubahari ya kinyenzi zirahagera uko inyenzi uko nabonye zakoraga zashaka gucura abaturage kuko nubundi bakupaga ravita axe mwabo makunyuramo mukomeza mugenda muri zere rwagati ahubwo zigafungura garuka mu Rwanda kandi niko byagenze koko abaturage twabeshaga ko tuzabacura bemye inyenzi zo zabacuye bemye ndetse n'abexpert batashe bemye ico gihe batahanye n'abaturage twarakomeje tugera Amasisi nagiye kuba ku mwami witwa Bigembe ndi kumwe na Major Bahembera ubwo n'abayobozi bacu bakuru bari agace kitwa za Butare harimo Colonel Warakabije na Colonel Nkundiye baje kutumizaho mu nama turongera turiorganiza batuna za position batugomba gusubira mu Rwanda none usanzwe uri mu CRAP wowe mu kwezi kwa kane inyenzi zaransanze nabwo zirankubita
ariko ndavuga ntacyo ndi gukora hangaho ubundi ko n'umukrapu nkaba n'umukomando dami reka nze gwana mu Rwanda n'ubundi niyo misiyo yanjye nahise nza ubwo murayibona kuva hariya kuza kugira ngo ugere mu Rwanda byari kumena we na resistance nyinshi cyane ariko nzirengaho ngera mu kirunga cya Mikeno ngera muri Karisimbi niho naje kumanza kumenya amakuru ubwo manuka ikirunga cya Karisimbi kuri tariki 14 z'ukwa gatanu ngera hariya mu Byangabo mpura na passage oblige nagomba kunyura muhanda kugira ngo traverse ngwambuke turawuzamuka umusozi wa Mugogo hari antenne ubwo naho twaraye mu gitondo inyenzi zimenya ko tuhari zaraje kutwataka turahagwana nk'iminota 10-15 turenga dukora repri tuja mu gihugu imbere twarakomeje hari kumanywa ngeraho navukaga muri secteur ya Muhungu na Rurembo nza kumenya ko n'ababyeyi banje batahutse kandi ubwo banyuze za Masisi bambanuka bahinguka za Bukavu cyangwa bagaruka muri Karagwe nagiye kubareba nko masatu y'ijoro mu kugerayo icyo mama na papa bambwiye nabashiki banje barambwiye ngo afandi Kadafi ahora dusaba kandi tubira ngo nitukubona tuzakubwire uri potinge uzufatanye n'abandi kubaka igihugu nje nababwiye bimuvuga ntibishoboka nje ndi umukomando dami nkaba n'umukrapo njewe ubu ngubu ngiye Kigali intambara no ngomba kwirwanira nimwumva amaradiyo avuga ko Kigali amasasa hari muzamenye ko ari nje hageze kandi ubwo mujyi tugiye kufata ubwo nakomeje nambuka komine Giciye tugera mu gace ka Murambo bwashobora kwambuka ikiraro cya Burugi cyangwa se tukanyura ku masangano y'Abarongo dukoresheje ubwato aho narahakubitwe cyane narakubiswe penyenyi zarankubise mbese bikomeye twindukira ku byo mama na papa bambwiye twagarutse inyuma karo pri tactique gato ya kilometero 5 buri musirikari uko ndabaganira baramaze gushira nsigaranye cyane abakomando barasigemo bari bane gusa mubwira nti hari jenoside wakoze we niba ngombwa ubonye ko kugendera mu ngezi nkotanyi wagenda kuri reportinga maze kubabwira ndabwira tugiye mu ishamba tugiye mu gishwati no tugiye kongera gukora rero hamwe n'abandi nange natashe tariki 19 z'ukwa gatanu ni reportinga hari komine Giciye cyagera haje Colonel Kadafi hagera n'uwari kapiteni Karimba twaraganiriye cyane amasaha isaha n'igice birarenga bambaza ofisiye uri reporting urizanye cyangwa twari tukuze kuri ntasi ndabasobanura mbese baragenda hakaza abandi bambaza bamwe nkora interrogatoire nsinya bigere saa 10 batuje mu tuka tugende abaturage bari bahari benshi baravuga bati ko mwavuze ko nituza n'umuntu wacu uri mu bacengeze muza azahita tahi wabo ku cyo mu mujyanye ubwo nagenza ku Mukamira twinjiye mu kigo cya Mukamira kunda ari ikigo narinzi turamanuka cyo muhanda mbona tugiye muri quartier y'abo ofisiye babagamo nagenza mu nzinza cyane baransasira umushereje major yabagamo n'abo ofisiye kundi bari bahari muri cyumweru nahamaze abo ofisiye bazaga aho ngaho bose baje kundiba twicara tugana ibintu byiza cyane mbese ndavuga nti ndaza kubigeraho nyuma ndavuga ntibishoboka ubwo naramanutse nsubira Giciye none akoreye imirwano cyo guhiga abacengezi batayo ya 99 ya Colonel Kadafi twarabanye twajanye mu bikorwa byo kurwanya umwanzi abacengezi ubwo ndumvuga ko namaze kwinkotanyi ntago nari nkiri ubwo nagwaranye ni batayo ya 9 ya Colonel retired John Tubesigwa ahari nagwaranye ni batayo ya gendarmerie niti ya gendarmerie abaga ukabaya yobwaga na Lieutenant Twahigwa haje batayo ya 59 yari yobowe na Lieutenant General retired Mushokamanzi namaranye nayo nk'umwaka urenga ne wanyigishije RPF icyari cyo namaheme yayo inyigisha na RPA icyari cyo namaheme yayo ndabashimiye nyakwa President Republika kuko ibyo mwatoje ingabo zanyu na zaramutse zarabidutoza tariki 8 z'ukwa mbere 98 hasohotse message ivuga ko nahawe inshingano muri RPA ubwo niri kumwe n'uri Sirioto numwe n'abandi basirikare 14 ngiye bambwira ko nagiye muri gendarmerie ubwo nabaye nayoboye za brigade zo muri groupe ya Gisenyi
mu kwa 11 nagiye kwiga muri Ejena École de la Gendarmerie Nationale ubugenzacyaha. Twarangije mu kwa 5 ariko nangije mu kwa 5 nabonye ipeti rya liyotona. Ubwo polisi nibwo ari kijaho, nahise ntangira na polisi kuva 2 kugera 2008 nabaye muri commande mba no muri administration. 2008 nasubiye muri university mu shuri kuri rya polisi Musanze, aho nahamaze imyaka 4 mpakura impamyabushobozi bumenyi icyiciro cya 2 cya kaminuza muri professional police studies. Nangije muri 2011 mu mpera zabo nahise nza gukora muri headquarter ya polisi Kigali, ntabwo imirimo inyuranye ariko nakoraga no muri Joint Operations Center. Nkagira n'umunsi wo gukoramo nshinzwe gukurikirana umutekano w'igihugu wose ndetse no guhuza inzego zose z'umutekano. Ubu ndumwe mu bagize inama nkuru ya polisi, Senior Management Council arifata ibyemezo muri polisi, nkaba n'umuyobozi wungirije mu shami rishinzwe ubutumwa bw'umuryango w'abibumbye kugarura amahoro, nshinzwe ibikoresho ubundi muri navuga ngo ni COE Contingent Wound Equipment. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ngitangira navuze ko mfite abana 2, umuhungu wanjye ni twaniwe nizeye mu gisha Brain, ubu ni suriyotona muri RDF. Amahugurwa mugira officier yakorewe mu shuri y'ubwami bw'Ubwongereza, Royal Military Academy Sandhurst. Iryo shuri ryitwa Royal Military Academy Sandhurst. Ubwo nabwira aho yasanze yiga hamwe n'umuhungu n'umwana wa Perezida wa Repubulika. Naibwiye madamu umwana wacu yabonye amahirwe yo kuja kwiga mu shuri y'ubwami bw'Ubwongereza, aho umungu wa Perezida yize, aravuga ati amahirwe se yatugeraho atazaba ari inzozi nziza. Ubu suriyotona niwe nizeye mu gisha Brain, ahandi mahirwe yasubiye gukarisha ubumenyi muri African Leadership University ayifashijwemo na RDF. Umukobwa wanjye Migisha Jardin Nasira anari imfura yacu, ubu yarangije icyiciro cya 1 n'icya 2 cya kaminuza mu Taliyani, yiga ibijanye na farumasi, ubu arakora icyiciro cya 3 cya kaminuza. Ubwo niwe nize mu gisha Brain rangizaga amasomo ya gisirikare mu Bwongereza, nanjye nagiyeyo noherejwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ibirori byari biyobowe n'igikomangomakazi yitwa Sofia. Ibigarasha byafashe ayo mafoto yacu biyakwirakwiza yambirwa nkoranyambaga bivuga ngo umuntu wa Rex Farr mu crap, ubu National Commission of Police muri RNP, none umungu we nawe ni suriyotona muri RDF. Reka mbivuge kuko no mu mwanya dushobora gusohoka ngaha byamaze kwandika, ariko ndagira ngo babwire ko ngira ibyo bigarasha ku Rwanda rwarahindutse cyane. Ndashimye ubuyobozi bwacu bwashize imbere ubumwe bw'Abanyarwanda ndetse no guha akazi ugashoboye, kuko mbere ku Habyarimana cyari kimenyane ikene wabo nironda akarere. Ndashimira ubuyobozi bw'u Rwanda kuko ubwo nishikirizaga abahoze ari ingabo zarapiye, uburyo zanyakiriyemo byanyeretse ko ntacyo nzaba. Ndayisubiramo estimate wenda muyumve. Ndashimira ubuyobozi bw'u Rwanda kuko igihe nishikirizaga ingabo zahoze ari zarapiye, uburyo zanyakiriyemo byampaye icyizere ko ntacyo nzaba. Ndabashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika and Commander in Chief kuva 2008 ndi suriyotona, uyu munsi nkaba ndasita Commission of Police, icyizere mukomeje kungirira. Thank you, Your Excellency.